Nongeye gusuhuza buri umwe wese udahwema kudukurikira umunsi ku munsi, uyu munsi ngarukanye inkuru mbi, ngarukanye inkuru iteye agahinda, ngarukanye inkuru yarijije abantu bagiye batandukanye babonye ibi bintu, ni umugeni wapfuye ari gusezerana, ni ibintu byari bibabaje cyane, ndagira ngo rero niba ushaka kumenya igihe ibi byabereye, aho inkuru yabereye ndetse n'icyatumye apfa uyu mugeni, ni ibintu ngiye kuba nakubwira, icyo ngusaba nta kindi ni uko wakora sabusikarayibu ubundi ugakanda ku nzogera kugira ngo buri kimwe cyose dusohoye kuri iyi cano ya The Brown 250 ujye urahita ukibona kandi ukibonere ku gihe. Rero reka mbahereze ikaze mwe mwamaze gukora sabusikarayibu, namwe mukoze sabusikarayibu aka kanya babwiye ntimuze twinjire mu nkuru y'uyu munsi, aho tugenda dutara inkuru zigiye zitandukanye, ibintu byagiye biba bidasanzwe kuri uyu munsi. Nanone kandi ndaje mbinjize mbabwire ko ibi byabereye mu karere ka Ruhango, aho umugore n'umugabo barimo barasezerana, mu gihe bari barimo barasezerana umugore yaje guhita yikubita hasi ndetse yagwiriye umutwe, amaze kugwira umutwe nibwo yahise yitaba Imana. Ibi ngibi rero ngo byatewe n'uko uyu mugore ngo yari yarozwe, kuba yarozwe abamuroze ngo biravugwa yuko uyu musore n'uyu mukobwa bari bagiye gushinga urugo, ariko ngo uyu mukobwa yari atwaye uyu muhungu, ni mu gihe uyu muhungu ngo hari undi mukobwa bari barubakanye inzu, bamaze kuyirangiza uyu muhungu aramuyoba amuca iruhinga nyuma, yizanira uyu mukobwa, noneho ngo mu gitondo cy'uyu munsi ubwo bari bagiye gusezerana, ngo uyu umukobwa wari warakundanye n'uyu muhungu ndetse bafatanyije kubaka inzu, ngo iyi nkuru yayimenye ngo abantu babona ko imurakaje cyane, avuga ko ubu bukwe butari bube. Rero mu guhagarika ubu bukwe ngo yaba yitawaje imbaraga z'abapfumu, noneho nyuma yaho akaza kuba yaroga uyu mukobwa wari umaze kuba yasezerana, dore ko yari amaze kuvuga indahiro, hasigaye kuvuga umugabo we, noneho bakabona yikubise hasi. Ni ibintu rero byarijije abantu benshi, abari bitabiriye ubukwe babibonye bagiramo ubwoba, ndetse n'abandi bose bagiye babona amafoto n'amashusho agiye akwirakwira ku mbuga nkoranyambaga, byagiye bigaragara ko rwose uyu mukobwa ababaje abantu benshi. Gusa nanone abantu benshi bakagira bati uyu muhungu yakoze ikosa, ntabwo yakabaye yaremeye kubana n'uyu mukobwa, kandi abizi neza ko hari uwo bafatanyije kubaka inzu ndetse bakayitegura, yagera nyuma agashaka undi. Gusa nanone bakavuga bati ntago byari bikwiye ko uyu mukobwa yakabaye yaroze uyu nguyu, kuko n'ubundi ntabwo ari we witereteye umugabo, ahubwo umugabo niwe wagiye kumureba, ubwo rero bakavuga ko uyu mukobwa azize ubusa. Rero abantu benshi bagiye babivuga mu buryo butandukanye, bagiye bagaragaza ko umukobwa warozwe ari kuzira ubusa, gusa nanone abandi nabo bakagaragaza ko uyu musore ari we wakagombye kuba aryozwa ibyo yakoze, ntibiryozwe uwo yagiye gushaka, atazi niba umusore yaba yaranyanganyije inzu undi mukobwa. Rero ngibyo ibyo abantu bari kugenda bavuga, gusa ngewe inama natanga ahangaha
ndagira ngo ngire inama abasore ndetse sinsige n'abakobwa. Turabizi neza ko buriya kubana bikagera ubwo dupanga imishinga yo kubaka inzu tuvuga ko tuzayibanamo, ni ibintu biba bigaragaza ko umuntu yahisemo, kandi iyo uhinduye amahitamo yawe ashobora kubabaza uwo mwari mufitanye amasezerano. Rero ibi byose byatewe n'uko umusore wenda yaba yarahubutse mu guhitamo agashaka umukobwa wifitiye amafaranga, agateganya ko azamufasha kubaka inzu, nyuma yaho akamujugunya akagenda. Gusa ibi ngibi ntabwo byaje kumuhira. Niyo mpamvu rero inama twahereza abasore bacu ni uko bareka kureba ku ruhande cyane, bakareba ku mpande zose ntibirebeho, kubera ko nk'uyu musore yirebyeho cyane ntiyareba umukobwa wundi bari kumwe, yirengagiza ko imyaka yose bakundanye ndetse amafaranga yose yamuhaye yakagombye kuba hari ibindi bintu yayakoresheje, ndetse yakagombye kuba yaragiye kureba undi musore ufite gahunda bakabana, none dore ibiba bibaye. Bityo rero abantu mugenda tageti yanyu ari amafaranga ku bakobwa, ndetse n'abahungu mugenda mushaka amafaranga ku bakobwa, bigaragare ko rwose ari ibintu uwo mubano wanyu usiga ibintu bitari byiza. Niyo mpamvu rero niba wiyemeje guhitamo umuntu, hitamo umuntu udashaka amafaranga, kandi icyubahiro cyawe ukigumane, kubera ko nk'uyu muhungu akozwe n'isoni, kandi buriya icyubahiro cye aragitakaje bitewe n'uko ari ubukwe ntabwo bugenze neza, ari n'uwo yitwa ko yakunze ntabwo amubonye, ndetse n'amafaranga yavunikiye nayo ntabwo ayariye neza. Inzu yashakaga kubamo akayibanamo n'uwo yakundaga ntabwo bigenze neza, ntabwo ayibonye. Bivuze ko byose dushaka tukirengagiza umutima mwiza, tukirengagiza guhitamo kwa nyako ngo dushaka amafaranga, n'ubundi birangira byose bigiye. Niyo mpamvu rero twakagombye kujya duhitamo neza, tukagira amahitamo mazima, tutagendeye ku byiyumviro byo gukunda amafaranga cyane. Rero reka nshimire buri umwe wese twabanye, ndetse buri umwe wese uri ku ruhande rwanjye wumvishe inama yanjye. Niyo mpamvu aba ari byiza ko buri nkuru yose tuba tugomba kuyikuraho isomo, tugakura isomo mu byo tubona, kuko byose biba byabaye kugira ngo tubyigireho. Tuba tugomba kwigira ku byabaye kugira ngo tutazakora amakosa nk'aya ngaya. Njye nitwa The Brown, tuzongere dusubire, like and subscribe.